Bavandimwe bacu nshuti dukunda cyane twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Turabasuhuje n'umunezero mwinshi cyane kongera kuza imbere yanyu kugira ngo Imana yongere ibaganirize inyuze mu bukozi bw'Imana. Muratwihanganira, ubushize ntibyakunze kubera ibibazo by'ikoranabuhanga. Nkuko dusanzwe tubabwira tuti hari umunsi bizakemuka neza ku buryo nta kibazo kizajya kibaho. Ariko Imana ishimwe, uko biri kose turaza kubibonera igisubizo mu izina rya Yesu Kristo. Turashima Imana ko uyu munsi byemeye. Kuri ubushize twakoze ubutumwa burarangira neza cyane, bujya gukorerwa editing. Muri uko gukorerwa editing bujya no kuri YouTube. Icyaje gutangaza nuko kuri YouTube twaje kubona agiyeho iminota ibiri gusa. Ubutumwa bwari bufite iminota 33, hajyaho ibiri. Turasiba tubisibye, tujya gushakishaho ikosa riri, dusanga record yari coding ibiri kandi bigaragara ko ari 33. Ibyo ni ibitero bisanzwe biza, ariko bizahora bitsindwa mu izina rya Yesu Kristo. Turashima Imana ku uyu munsi yadushoboje. Njyewe ni Patrick Kamanzi, umuvandimwe wanjye araza kubibwira, ni nawe uri butugezeho ubutumwa mumenyereye, mumaze gukunda muri benshi, funga udapfa. Haleluya. Iki ni cyo gihe rwose cy'ukuri kandi gikwiriye dukanguke bavandimwe, duhunge ibintu byose birimo kuturangaza kugira ngo bitujyane mu maboko y'umwanzi, ahubwo duhungire ku mwami Yesu hakibona. Data, mu izina rya Yesu twongeye kugushima no kuguha icyubahiro kidasanzwe kuri uyu mwanya udasanzwe wongeye kuduha. Ni ubuntu bugeretse ku bundi kuba utwemereye kugira ngo uyu mwanya twongere guhura n'ubwoko bwawe, hanyuma wubuganirize icyubahiro kibi cyawe. Uha umugisha umuvandimwe wacu, umuhumekere mu izina rya Yesu Kristo, kandi umukoreshe kugira ngo ubuzima bwa benshi buhinduke. Funga udapfa. Iki ni cyo gihe gikwiriye mwami mwiza, isi igomba gukanguka. Komeza ukangure ubwoko bwawe ukoresheje abo washatse, abo watoranyije kugira ngo banyanyagize cyangwa se bamamaze ubutumwa bwawe kugera ku mpera y'isi. Urakoze Yesu, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen. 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 Yego. Amen. Reka twakire umuvandimwe wacu, namwe mwese turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo aho muherereye mu mpande enye z'isi. Ni umugisha mwinshi cyane kuba Imana yarahisemo ko uburyo bw'ikoranabuhanga bugikoreshwa, reka tubukoreshe hakibona. Karibu umuvandimwe wanjye, ndizera ndashidikanya ko ugiye kutugezaho icyo umwuka yagushyizemo kugira ngo amatorero yumve icyo umwuka ayabwira. Imana iguhe umugisha. Karibu. Amen. Urakoze cyane brother wanjye, nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu aho muherereye mu mpande enye z'isi. Tubahaye ikaze mu kiganiro hunga udapfa, kandi nanone dushima Kristo umwami wacu ko yatsinze, kuko Satani yararwanye cyane kugira ngo ubutumwa budasohoka, ariko ndashima umwami Yesu ko ari ku ngoma kandi azayihoraho. Ndetse si n'ibyo, araza vuba, so yemeye ko ubutumwa butambuka tukabwumva. Ntatinze rero mu kiganiro hunga udapfa cy'uyu munsi, murabizi turi mu itangira ibice 19 umurongo wa 17, aho isi yari imaze kuba mbi, Uwiteka ari hafi kuyirimbu, agashakamo abantu babiri bonyine bakiranukaga, umuryango umwe, umuryango wa Loti, yarangiza akabwira ati sohoka muri uyu mudugudu kandi ntutinde uhungire kuri uriya musozi, ntuhindukire ngo urebe inyuma, hunga udapfa. Natwe uyu munsi dufite umusozi, nje kukubwira ngo hunga udapfa. Isi imaze gusayisha, imaze kuba mbi cyane, ariko nawe hunga, kuko ubuhungiro turabufite. Ni Kristo niwe musozi wenyine utabasha kunyeganyezwa, so niwe wenyine dukuriye guhungiraho. Kandi niba waranahunze cyangwa uri muhunga cyangwa ugiye guhunga, ntuhindukire ngo urebe inyuma, ese usubize amaso yawe ku by'isi no ku bitagira umumaro byose cyangwa mu cyaha igisa nacyo. Ihane, hunga udapfa. Ndabakunda cyane. Amazina yanjye nk'uko nabivuze ni Shyaka Edward, umusore wagira ubuntu n'umwami Yesu, nirata agakiza konyine.
Rero reka tuganire, tumaze igihe tuganira ku bijyanye n'inyigisho zitari nzima, ese n'inyigisho dukwiriye gukurikira muri ibi bihe. Natinze rero tugiye kujya muri Ezekiyeli turebe ibintu biyobeje abantu benshi, kandi nanone ni ibihe by'imperuka. Ibi ni ibyanditswe byera, bigomba gusohora kugira ngo tumenye ko ijambo ry'Imana ari ukuri. Ndabakunda cyane. Reka dusome Ezekiyeli, mu gitabo cya Ezekiyeli cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice 13, umurongo wa 22. Aravuga ngo, kuko ibinyoma byanyu ari byo mwateje umutima w'umukiranutsi agahinda. Reka nsubiremo. Kuko ibinyoma byanyu ari byo mwateje umutima w'ubukiranutsi agahinda. Uwo ntateye agahinda, mugakomeza amaboko y'inkozi kugira ngo idahindukira ikava mu nzira yayo. Hano ijambo ry'Imana nkunda kubivuga, nagiye mbivuga kenshi. Aha ni igihe umuhanuzi Ezekiyeli yari mu gihugu cy'i Babuloni, bari mu bunyage, baranyazwe kubera kwanga gukora ibishimwa n'amaso y'Uwiteka. Abisiraheli, Abayuda baramaze gutwarwa i Babuloni, hari mu kinyejana cya gatatu ku ngoma yayoboye isi ya gatatu, ku gihe cya Babuloni umwami Nebukadinezari. Ezekiyeli Imana imuzamo umwuka wera aramuvugisha, yerekana yuko kuko hari ikindi gice cy'umuryango wa Yuda cyari cyarasigaye i Yerusalemu, ariko nabo bamaze gusigarayo ntibahindukira ngo bihane bave mu byangwa n'amaso y'Uwiteka. Noneho abitwaga abigisha, abafarisayo, abatambyi, abasadukayo n'abanditsi, abo bose aho bakagarukiye, n'abami n'ibikomangoma, aho bakagarukiye Imana bakayobora ubwoko bwayo mu kubaha no gukora ibyo Imana ishaka, ahubwo barushaho gusayisha. Noneho hano ijambo ry'Imana riravuga ngo, kuko ibinyoma byanyu ari byo mwateje umutima w'ukiranutsi agahinda. Ni ukuvuga iki rero? Bariya abantu bari bafite uruhare runini rwo gutunganya no gutegura abantu kugira ngo umwana w'ubugingo cyangwa se umwana w'Imana ahindukire, yihane, akore ibyo gukiranuka, ahubwo barushijeho kubapakiramo cyangwa kubigisha ibinyoma bibashyira kure y'Imana. Ngo kandi uwo mutima w'ubukiranutsi, ni ukuvuga ngo hari abantu bamwe Imana ibitegereje ko bamenya Kristo, ku bwanjye, ku bwawe, ku bw'abitwa abakozi b'Imana, ku bw'inyigisho bigisha, ese mu muryango wawe, aho ukorera n'ahandi. Ariko noneho ntubabwize ukuri kugira ngo nibura bihane bahindukire bakizwe. Noneho hano ijambo ry'Imana ritubwiye neza, riratubwira ngo uwo mutima Imana yo ntiyawuteye agahinda, ngo ariko mwakomeje amaboko y'inkozi z'ibibi kugira ngo zitiyana zigahindukira, kugira ngo zitiyana zigahindukira. Mu yandi magambo, mwashyigikiye icyaha n'igisa nacyo kugira ngo abanyabyaha batiyana ngo bave mu byaha. Uyu munsi ushobora kumbwira ngo bihuriye he n'iby'icyo gihe? N'uyu munsi niko biri. Mu isezerano rishya umwami wacu yarabitubwiye, abivuga muri Matayo 24. Ariko noneho cyane njye ngiye kwibanda mu nzandiko Pawulo yandikiye Timoteo, avuga iby'ibi bihe by'imperuka. Uyu munsi abitwa ko ari abakozi b'Imana, abitwa ko bahamagawe, ndetse ye n'abitwa ko bahamagawe n'abakristo, ubu ndaganira n'abitwa ko bamenye Imana, kuko n'abo bantu banze kubwirwa ukuri, nabo ntibakunda ukuri, bitwaga Abayuda, bitwaga ubwoko bw'Imana. Uyu munsi rero ndaganira n'abitwa ko bakijijwe, ariko barimo badakunda ukuri, kandi n'abitwa ko bahamagawe batarimo kubwira abo bayobora ukuri, batarimo kuvuga ukuri k'ubutumwa bwiza, ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka dusome muri Timoteo, kuko sindi butinde imbere ya kamera. Timoteo, turatusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteo, wumve ibyo binyoma. Hari ijambo ry'Imana ryatweretse inyigisho z'ibinyoma ko ari byo byagize gute, byateje agahinda umutima w'ubukiranutsi, ariko bitewe n'ibinyoma ngo byaha. Reka wumve n'uyu munsi rero, birahari inyigisho z'ibinyoma zibaye nyinshi zitabwira ukuri ubwoko bw'Imana. Noneho n'abantu benshi, abakristo benshi bakunze ibinyoma, barashaka baza bababwira ibibanezeza, ariko atari ukuri k'ubutumwa bwiza, atari ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka dusome Timoteo wa kabiri ibice bitatu, umurongo waho wa karindwi, subheading, umutwe w'ijambo uravuga ngo
ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Mwumvishe ubuhenebere. Ubuhenebere bivuga kubura cyangwa se kuyoba. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Ni ukuvuga iki rero nshuti yanjye? Wowe unyumva uyu munsi. Wowe unyumva, nawe uzanyumva. Uyu munsi hariho ubuyobe bwinshi. Abantu barabuze kandi babuze berekana ko bo bari mu kuri cyangwa bari mu nzira. Ariko siko biri. Impamvu bavuga ibinyoma, wibuke yuko ukuri, ukuri ni Kristo, ukuri ni ijambo ry'Imana ritavangiye kandi ritagoretse. Ariko uyu munsi abantu barazira muri iryo jambo ariko bakarizana baricuritse. Uyu munsi abantu bihishe mu izina rya Yesu ariko ibyo bakora bihabanye n'uko kuri bamenye. Reka dusome. Ngo bahora biga ariko ntabwo bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Nshuti yanjye, waba witwa umukozi w'Imana, mwaba muri abakozi b'Imana mwarahamagawe, namwe muri abakristo mwarakijijwe, muhora mwiga, musomye ibyanditswe kenshi, mwumvisha ababwirizabutumwa benshi. Ese namwe mwitwa ko musoma ijambo ry'Imana kenshi kugira ngo mwigishe abandi, ariko muhora mwiga ariko nta na rimwe mugira gute mumenya ukuri? Ijambo ry'Imana abantu bararicuritse, abantu barivuze uko ritari. Ijambo ry'Imana abantu bararishaka uko ritari. Abarivuga bararivuga incuri baricuritse, n'abarishaka barimo bararishaka baricuritse. Ntabwo bashaka ukuri kw'ijambo ry'Imana. Si uko batumvishe, si uko badasomye, oya, ahubwo nuko imitima yabo yagize gute, yinangiye, idashaka guhindukira ngo yihane. Nuko n'abayuda muri kiriya gihe ibinyoma babisimbuje ukuri babishaka. Bwa mbere Imana irabarekura, ibahereza amaboko ya Nebukadinezari, abatwara nk'abacakara, nk'abanyage. Abasigaye, igice cy'umuryango wasigaye harimo Yehoyakimu, nyuma asimburwa na Sedekiya n'abandi, gutyo bagiye basigara i Yerusalemu, ntibagira ubwo bahindukira ngo babwire n'abatambyi b'ubwoko bw'Imana nabo bahindure uburyo imyitwarire, n'abami nabo bahindure imyitwarire, babwire nabo bayobora bahindure imyitwarire kugira ngo bakore ibyo Imana ishaka. Ariko kandi bazi ukuri, ariko ukuri bakwanze bakuzi. N'uyu munsi si uko abantu bayobewe batumva ukuri, ariko uhubwa ikibazo, amatwi yabo arabarya nk'uko ubushize twigeze kubiganira, bashaka kumva ibijyanye n'irari ryabo. Abandi iminwa yabo irabarya bashaka kuvuga ibijyanye n'irari ryabo. Kubera iki? Ukuri barakumenya ariko barakwirengagije. Bahora biga ariko ntabwo bagira gute bamenya ukuri. Ntabwo babasha kugira ubwo bamenya. Bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Murongo wa munani, ngo nk'uko Yane na Yambure barwanije Mose, niko nabo bagabo barwanya ukuri. Abo ni abononekaye ubwenge badashimwa ku byo bakora. Ngo nk'uko Yane na Yambure barwanyije Mose, ngo niko n'abo bagabo barwanya ukuri. Noneho umva igitangaje, uyu munsi bo ubwabo ukuri baragutaye ntibakigufite. Bisobanuye ngo nawe nushaka kumenya ukuri bazakurwanya, kandi bisobanuye ko nawe nushaka kuvuga ukuri bazakurwanya. Impamvu Yane na Yambure barwanyije Mose ni uko nta kuri bari bafite, bo nta kuri kwari kuri muri bo, nta gakiza bari bazi. Ariko noneho barangije ntibagarukira ku kutamenya gusa, ahubwo batangira no guhagurukira cyangwa no kurwanya abitwa ko bamenye ukuri kuko barwanyije Mose. Nawe witegure muri ibi bihe by'ubuhenebere, nk'uko ijambo umutwe w'ijambo watubwiye, witegure ko hari abanze ukuri nibo bazagaruka bakugambanire, nibo bazagaruka bakurwanye, nibo bazaguharanya. Nawe mu Kristo rero, ba bakristo bandi banze ukuri, bo badashaka gukizwa by'ukuri, badashaka gukiranuka no gukora ibitunganye by'ubwami bw'ijuru, nibabona ubikora, abo nibo bazabanza kuba abanzi bawe number one. Niyo mpamvu umwami wacu Yesu yabivuze neza, aravuga ngo umwanzi wawe ntazaba uwa kure, ahubwo azaba uwo mu nzu. Wibuke yuko nawe ubwe yarwanyijwe n'abatambyi bakuru, abafarisayo n'abasadukayo n'abanditsi, nibo bamutanze mu maboko y'abapagani. Wibuke yuko itorero ryatubanjije rya mbere ry'intumwa
byarwanyijwe n'abitwaga ko bari mu murongo w'agakiza, ariko baranze kumenya ukuri, bamaze kukwanga batangira no kurwanya abamenye kwa kuri. Uyu munsi rero kunga udapfa, wowe wigishaga ibinyoma waragoretse ijambo ry'Imana, ni haracyari kare nshuti yanjye, hindukira ihane, emera ukuri, hindura, hagarara mu kuri kw'icyo bahamagariwe k'ubwami bw'ijuru. Nshuti yanjye, nawe mukristo wakurikiye Kristo wimukurikira kubw'imitsima ya hano ku isi, nawe umukorera wimukorera kubw'imitsima ya hano ku isi, reka mbabwire aka kantu, Kristo umwami wacu ntabwo yaje kugira ngo tubone ubutunzi, kuko iyo biba ubutunzi mbere y'uko aza n'ubundi mu isi harimo abatunzi, sicyo cyamuzanye. Ntabwo yaje kugira ngo tube abanyacyubahiro, kuko iyo biba icyubahiro cyo mu isi na mbere y'uko aza abanyacyubahiro bari bahari. Ntabwo yaje kugira ngo abantu bamenyekane gusa, kuko iyo biba kumenyekana na mbere y'uko aza abantu bazwi bari bahari mu isi y'abazima. Ariko ibyo byose kubera ko nta gakiza byari byahaye umwana w'umuntu, Kristo yaje kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Nshuti yanjye rero, funga udapfa, kuko ibyo byose nta n'umwe byigeze bicungura cyangwa ngo bimuheshe agakiza, bimuheshe ubugingo. Umwami Yesu amaze kubona ko nta na kimwe cyacungura umwana w'umuntu, amaze kubona ko nta na kimwe cyamuhesha ubugingo buhoraho, niko kuvuga ati dore ndaje kugira ngo ncungure wari waraciriweho iteka ryo kurimbuka ubw'ibyaha. Aritanga aza mu isi kugira ngo ukizwe. Nshuti yanjye, funga udapfa, mukozi w'Imana hindukira, funga udapfa, dore umutima wawe watwawe n'ibitagira umumaro, bisimbuza ukuri gusimburwa n'ikinyoma kugira ngo wowe ugere ku byo urarikije. Mu Kristo, dore umutima wawe watwawe n'ibitagira umumaro, ukuri ugusimbuza gukunda ibinyoma kugira ngo wumve ibyo urarikije. Uyu munsi haracyari amahirwe, umwami wacu Yesu araza vuba, funga udapfa, kuko ubwo ni ubuhenebe, ni ibyanditswe bigomba gusohora bitugaragariza ko tugeze mu minsi y'imperuka. Hano Pawulo abivuze neza, reka twongere dusome muri Timoteo. Timoteo, urwandiko Pawulo yandikiye Timoteo rwa mbere, ibice bine, wumve subheading, umutwe w'ijambo uravuga ngo ubuhakanyi bwo mu minsi y'imperuka. Wumve ubuhakanyi bwo mu minsi y'imperuka, hariya twabonye ko ari ubuhenebere bwo mu minsi y'imperuka, noneho tureba ibinyoma bizaduka bizakora kandi mu bitwa ko bavuga Imana cyangwa bamenya Imana. Umurongo wa mbere ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizere bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma. Bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo n'iz'ubushye. Bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo n'iz'ubushye. Hano ngo ariko umwuka avuga yeruye, ibi ngibi ni ijambo ry'Imana, si ijambo ryanjye nkashyitse. Umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa, hari abantu benshi bagiye bavuye mu byizere ngo bayobejwe n'imyuka iyobya. Uyu munsi imyuka iyobya iradutse, kandi kugira ngo uyimenye ni uko ubanza gukunda ukuri, ukihana, ukiyeza, wamara kwihana no kwezwa ugasoma ijambo, ugakunda ukuri kw'ijambo, ntukunde iby'umutima wawe urarikiye, ntukunde ibyo wumva ushaka kugeraho ukiri mu isi gusa, ahubwo umutima wawe ugakunda Kristo n'ubwami bw'ijuru, ubugingo buhoraho. Hanyuma mu byo ukora, mu mibereho yawe, mu muryango wawe, mu kazi kawe, mu gihugu urimo, hanyuma wamara kugira aho ngaho nibwo uzatangira kujya uhishurirwa ibitari ukuri, ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma. Nawe mwigisha, niba uri umunyabinyoma, mupasiteri, muhanuzi, ukuri kose, muvugabutumwa, uyu munsi nicyo gihe uve mu mubare w'abanyabinyoma, wongere
ukunde ukuri kandi uvuge ukuri ukore iby'ukuri. Ngo bayobejwe n'uburyarya bw'abanyabinyoma. Uyu munsi uburyarya bubaye bwinshi, ububeshyi bubaye bwinshi, ubujura bubaye bwinshi mu itorero rya Kristo. Abitwa abakozi b'Imana benshi barimo barakoresha ibinyoma kugira ngo bibe cyangwa bakureho abantu ibyo barariki, bigatuma bababwira n'ibitariho bidahuye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, kugira ngo nabo babashe kubakuramo ibyo bashaka. Uburyarya bw'abanyabinyoma, babaryarya babereka ko ibyo bababwira ari iby'ubwami bw'ijuru, ariko babicuritse kugira ngo nabo babashe kubona ibyo bashaka. Barimo barabaha ibinyoma kugira ngo babakure mu butunzi bwabo. N'abakristo nabo barashaka bababwira ibyo binyoma, kuko nabo imitima yabo irumva yifuza kumva ibyiza byo mu isi, amahoro, amahoro, kandi ari nta mahoro ahari. Nshuti yanjye, hunga udapfa. Ngo abo bigisha bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo. Impamvu abantu uyu munsi batinye no kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana, bamwe usanga imitima yabo yarabaye akahebwe, nabo imitima yabo yikundira isi n'iby'isi, nta rukundo rw'ubwami bw'ijuru rukiri mu mitima yabo, nta rukundo rw'ukuri rwa Kristo rukiri mu mitima yabo. None se umuntu azavuga ati urukundo rwa Kristo we rutamurimo? Azavuga ate ubugingo buhoraho nawe atakibufite? Kuko arabyumva arize abandi akaba atavuga iby'icyaha, kuko nawe umutima we wuzuye ibyaha. Niba ari ubusambanyi aburimo, niba ari inzangano arazifite, niba ari amagambo ayarimo, ibidakwiriye byose. Ntabwo uwo muntu rero naho yahera akubita icyaha kandi nawe ubwe kimwubatsemo. N'abakristo nabo impamvu badashaka kumva ukuri k'ubutumwa bwiza, badashaka kumva ababwira kwihana no kugaruka kwa Kristo, nuko bamwe imitima yabo yuzuye ibyaha kandi ntibifuza kwihana. Ariko ndagira ngo mubwire ngo ukuri nukumva niko kuzakubatura. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abantu banjye bapfuye bazize kutamenya. Nanone irindi jambo rirambwira ngo nimumenya ukuri kuzababatura. Ariko ikibazo ni uko abantu badashaka kumenya nibura ukuri ngo bakumve, hanyuma kuba bature muri ibyo babaswemo, hanyuma uzabahesha ubugingo buhoraho, ahubwo bo bikundiye bya binyoma, kandi binyoma ntabwo bizakubatura. Nshuti, hunga udapfa. Abantu uyu munsi maze igihe mbire, ibyaha byinshi bikomeye birimo birakorwa n'abitwa ko bakije, birimo birakorwa n'abitwa ko bahamagawe, birimo birakorwa n'abitwa ko ari itorero, ntaho bagitandukaniye n'isi. Isi ibaye nyinshi mu nzu y'Imana, aho kugira ngo inzu y'Imana ibe nyinshi mu isi, abitwa ko bakijwe itorero ribe ryinshi mu isi, agakiza kabe kenshi mu isi, abantu bakizwe, ahubwo uyu munsi isi noneho niyibaye nyinshi mu nzu y'Imana. Bakuruye isi n'iby'isi babizana mu nzu y'Imana, ntibabisiga hanze, barabyinjira. Nshuti yanjye, hunga udapfa. Nicyo gihe ihane, hindukira, tubonye ko ibyo ari ibigomba gusohora, kuko umwami yarabivuze, ijambo ryabivuze bitaraba, ijambo ry'Imana ni ukuri, niko kuri twavuga, icyo ryavuze cyose kigomba gusohora, hari abo kigomba gusohora kandi kizasohora kuri twe. Uyu munsi ndagira ngo ubwire ibi, niba utakundaga inyigisho nzima, tangira ukunda inyigisho nzima, va ku nyigisho z'ibinyoma zitakubwira ukuri kw'icyaha, zitakubwira ukuri k'ubwami bw'ijuru, kugaruka k'umwami wacu Yesu aje gutwara itorero, ahubwo wowe wikundira inyigisho zikubwira isi n'iby'isi, yo icyo ni ikinyoma. Kuko ijambo ryarambwiye Matayo 6:33, mubanze mushaka ubwami bw'ijuru no gukiranuka, ibindi byose muzabyongera. Reka nkubwize ukuri, uwakoze ibyo gukiranuka, icyo Imana yakugambiriyeho, ibyo Imana igomba kugukorera mu byo ukora byose, muri position yose urimo, ntabwo Imana izabura kubikora. Ariko icyangombwa wowe ni ugukora iby'ubwami bw'ijuru ushaka. Yabikora izahabwa icyubahiro, itanabikoze nabwo izahabwa icyubahiro, kuko ibyo by'isi wirukira n'ab'isi barabifite. Ariko Kristo icyamuzanye ni ukugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Ibyo binda biduha nk'inyongezo. Hunga udapfa, kuko uyu munsi
turi mu bihe by'ubuhenebe, turi mu bihe by'imperuka. Abigisha b'ibinyoma baragwiriye, kandi n'abitwa ko bakijijwe ariko bakunze ibinyoma nabo baragwiriye, ariko va muri uwo mubare wowunyuma. Mwami wacu araza vuba, ibimenyetso byo kuza birahari. Dore uyu munsi barimo barategura noneho iby'idini rimwe, kugira ngo noneho bakureho kwa kuri completely and also bivugira ibinyoma gusa, baganisha abantu kurimbuka. Uyu munsi uracyafite amahirwe wo wumva ubu butumwa. Nawe kunda ukuri kw'ijambo ry'Imana rizakubatura. Nawe wahamagaye uvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana, uzabihererwa ikamba ry'ubugingo. Niba rero uhisemo kwihana uyu munsi, ukaba utarukijwe ariko ukaba wumvisha ugomba kwakira Kristo nk'umwami w'umukiza w'ubugingo bwawe, kugira ngo naza nawe uzabe mu mubare wazataramana nawe. Subiramo aya magambo, vuga ngo njyewe runaka, uvuge izina ryawe, vuge ngo Uwiteka, uyu munsi ndakwizeye, nizeye ko kuko wankunze watanze umwana wawe w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mwami Yesu, nanjye ndakwizeye, amazina yanjye uyandukure mu gitabo cyo kurimbuka, uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo uzaza gutwara abawe, ntuzansinde none n'iteka ryose. Satani n'ibye byose ndamwihakana. Mwami Yesu, ndi uwawe none n'iteka ryose. Umbabarire ibyaha n'ibicumuro byanjye. Unyuzuze umwuka wera wawe, unyobore mu nzira yawe, unkoreshe uko ushaka. Tuzibanire none n'iteka ryose. Amen. Nshuti yanjye, urakijijwe. Uyu munsi rero uramenye wirinde icyaha n'igisa nacyo, kandi udahindukira usubiza umutima wawe ubyise n'icyaha n'igisa nacyo. Tumbira umwami Yesu kuko araza vuba. Komerera mu mwami Yesu, kunda ibyo gukiranuka, shaka mu maso y'Imana, soma ijambo, kandi kunda ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuko ijambo niwe Kristo. Nawe rero wadukurikiye, ukaba wari warasubiye inyuma, ukaba wikundiraga ibinyoma, ese nawe wigishaga ibinyoma, wigishiriza abantu ibijyanye n'iby'isi, uhanurira abantu iby'isi gusa, nawe umutima wawe wikundira isi utagikunda iby'ubwami bw'ijuru. Reka dusengane, nawe uzatwumva, nawe kandi ukunda ukuri ugukomerere mu nshuti yanjye, udasubiza umutima wawe inyuma. Mana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli, tugushimiye ineza n'ubuntu bwawe, tugushimiye kwera no gukiranuka. Uhabwe icyubahiro kubw'uyu mwanya mwiza twumvisha ijambo ryawe. Kristo mwiza, urikomereze mu mitima yacu. Dore n'ibihe by'imperuka n'ibyanditswe byawe byera birimo bisora, kandi bigomba gusora kuko ijambo ryawe ari ukuri. Uduhe ubwenge, utwuzuze umwuka wera wawe, uduhe gukunda ukuri kw'ijambo ryawe. Ubwo uzaza tuzabane na mwana, uturinde ibitagira umumaro byose, kandi uturindire mu kwera no gukiranuka. Himbaraga bari barasubiye inyuma, ubababarire, ubaho umutima wo gukunda ukuri. Data, ubababarire, ubaho umutima wo gukunda ukuri no kwigisha ukuri no gushaka ukuri, kuko ukuri ni wowe Kristo, ni wowe, ni wowe jambo, kuko ijambo ryawe ryambwiye neza muri Yohana 14:5 ngo dore ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ni wowe nzira kandi ni wowe, ni wowe bugingo, nta n'ujya kwa data utamujyana. Sobanuye ngo abanga ukuri bagakunda ibinyoma baba bamaze kwanga wowe Yesu, bambere gukunda ukuri kuko ari wowe mwami wacu. Uwiteka, abumva ubutumwa n'abazabumva, ugira aho ubakura n'aho ubashyira. Kristo mwiza, n'abari muri uko kuri kubakomereza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Neza mu butumwa, inshuti yanjye, umwami wacu Yesu aguha umugisha. Urakoze cyane kubana natwe mu kiganiro nawe. Uko ijoro rirakuze, ndaje vuba nyoro umugeni, ndaje vuba.